Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku igitero cya kabiri cy'i Bunyabungo. Nyuma y'igitero cy'i Bunyabungo cyatikije ingangurarugo nyinshi kigahitana Nyamushanja na Rwakagara umutware w'Uruyange na Nyirimigabo na Marara na Munana umutware w'Intaganzwa n'abandi benshi, Rwabugiri yaje kuraza inkera yiswe inkera y'ikirirarira. Iyo nkera Rwabugiri ntiyagira icyo ayivugamo, abagaragu nabo barumirwa kuko bari bapfushije abantu benshi. Hanyuma havamo umusaza umwe witwaga Sayinzoga ya Mukenga wivugaga agira ati: Rudakemwa zikoze intambara rwa Mugenza umugabo w'umwami rwa Mutwe singuranura rubaye. Abaza abandi basaza bataramanye ati: mbese ko twumvise ngo abantu bacu barapfuye, harya Abanyabungo barasaga tutarasa? Ati: nimureke mbagire inama, nimuyishima muyemere, nimuyigaya tuyireke. Ndabasaba ko dusubira gutera Ubunyabungo butarahumeka nabwo bukiri mu rupfu rw'abarwo. Rwabugiri arabyumva ndetse n'abandi bato bose bari aho bemera ko bakwiye gusubira i Bunyabungo. Muri icyo gihe Abanyabungo nabo bakaba bajya inama yo kuyoboka Rwabugiri. Ubwo Ubunyabungo bwatwarwaga n'umuhinza witwa Mfizi. Nuko Mfizi yohereza se wabo Rutubuka amuha n'amaturo yo gushyira Rwabugiri ngo amubwire ko amuyobotse. Rutubuka amaze gutanga amaturo, Rwabugiri yibuka abantu be batikiriye i Bunyabungo, ararakara ategeka ko bamwicana n'abo bazanye bose, bahera ko barabica. Rutubuka yamaze gupfana n'abantu bazanye, hashira iminsi baratarama, havamo bamwe batekereza uko Ruganzu yitatiraga igihugu akabona kugitera. Rwabugiri yishyiramo ko akwiye kubigenza nka Ruganzu akajya kwitatira Ubunyabungo. Ahamagara Kabare na Ruharamanzi na Rutishereka na Bisangwa, abajyana ukwabo, arababwira ati: nimuze tujyane i Bunyabungo ubu ko turi aho uko. Babyumvise barumirwa. Bunyabungo ubu aho niho rya zina ry'abami b'Abanyarwanda bita Nyamugira ubutangwa rifasha. Ababwiye baremera, ariko ari ukubura uko bagira. Bisangwa ahabwa ingoma, Ruharamanzi ajya ku ruhago, Kabare atwara amacumu ya Rwabugiri. Baragenda bageze ku Kivu bahamagara abasare barabaturira. Baturira mu museke, agasusuruko ngo kamare gukwira baba bamaze kwambuka, batunguka ku Karubanda kwa Mfizi, bahasanga Abanyabungo benshi. Bakubise amaso Rwabugiri bamwe baramumenya baturiya ni Rwabugiri. Abatamuzi barabihakana bati ntabwo ari we kuko atatinyuka kuza ino kandi amaze kwica Rutubuka. Havamo Umunyabungo umwe yegera Rwabugiri aramubaza ati: wa mugabo we witwa nde? Rwabugiri aramusubiza ati: ndi Kigeli. Aho Abanyabungo bateraniye baramuseka batubanza utazi ubwenge, wabaye we ugatinyuka kugera ino warishe Rutubuka. Rwabugiri ubwo akaba yanywaga itabi, haza Umunyabungo ufite umuhoro awufasha mu nkono y'itabi ya Rwabugiri, ayimuvana mu kanwa arayita. Rwabugiri ahaguruka arakaye abwira uwo mugabo ati: kuba umunyamahanga ni nko kurwara igisebe cy'umufunzo, iyaba ari njye ufite uwo muhoro mba nkugukubise. Rwabugiri arongera aramubwira ati cyakora bika uwo muhoro, niba ujya kugera mu makuka y'inka ndawugukubita. Abanyabungo bateraniye aho bumvise ibyo Rwabugiri avuze bariyamirira bati ubutibara ukavuga kwica. Ruharamanzi yongorera Kabare ati turashize. Noneho bajya inama y'uko babigenza. Bisangwa ati nimureke nsabe aba banyabungo njye kubonana na Mfizi. Asanga abanyabungo arababwira ati ndabasaba kujya kubonana na Mfizi. Abanyabungo bajya kubibwira Mfizi. Ubwo abanyabungo batangira kugira ubwoba bakeka ko Rwabugiri ari umutabazi wa Bucengeri, bituma bemerera Bisangwa abonana na Mfizi. Ageze aho aramubwira ati nduzi mwarakaye mushaka kutwica ngo murahorera Rutubuka, ariko mwatwica mwagira, turasaba gukora umugenzo wacu twawurangiza mukatwica. Mfizi ati ni mugenzo ki? Undi ati ni ugukubita ingoma yacu imirishyo 10. Ubwo kwari ugushaka guhuruza, kuko mu Rwanda batari bazi aho Rwabugiri yagiye. Mfizi arabyemera, abwira Bisangwa ati wenda ukubite n'imirishyo 100, ni hahandi turabica. Ubwo Bisangwa ajya ahirengeye, abanyabungo baramuhagarikira, akubita ingoma umurishyo igihe kirekire, ati uwo ni umwe. Akomeza atyo ageza ku wa gatatu, ingangurarugo zumva ingoma y'impuruza zihera ko zambuka Ikivu zitera kwa Mfizi. Igihe abanyabungo bagihagarikiye Bisangwa babona urugo rwa Mfizi rurashya, bahera ubwo bararwana, Mfizi arapfa. Wa mugabo watesheje Rwabugiri inkono arafatwa hamwe na wa muhoro we, Rwabugiri arawumu.